Tabara, mami, tabara. Oma ji, jinja okuni. Adato, kini, kukani. Adani, awashi. Imfurani kumukurikirano nabandi bose ni benshi namwe murumva turi batayo mumbarire ukuntu narobanura aba bantu murabona bishoboka nagize amahirwe mbi bicumbi nsinze biyanshimiye mboneyeho no kubwira abakongomani ko Leta y'u Rwanda ari igihugu kigendera mu mategeko kitari cya kindi wahijana ngo uca umuntu ni ubutegetsi bukurikirana akantu n'akandi abantu bari kugwa basubiye inyuma bareke kubeshera abandi no gushaka kutwinjiza mu byo tutarimo twe twavuye mu moko igihe nababwiriye ubwo muri kubona njye narobanura ngo uyu mututsi napfe njye ndi umuhutu ababwiriza mubiyame rwose nicyo nashatse kubabwira imana ibahe umugisha.